ishimwe nonaha riturutse ku ndiba y'umutima navuga ngo ninjye wa mugore uyu munsi uyu mukobwa mubona hano yujuje imyaka 3. Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, Shilo. Shilo rero yavukanye n'umuhamagaro w'iri torero w'iri yerekwa kugira ngo avuke nuko nako hari ikimana yashaka gukora. Iyi Imana ishaka kunyereka uyu muhamagaro kukura inyereka kuri uyu impurugero kuri Shilo. Rero ndashima Imana ko yavukanye nawo. Imana yo mwijuru ihabwa icyubahiro. Rero hari umuntu ushaka gushimira umumama umurera Clarisse rwatambuka hano nkagushimira. Mujya mubona mba ahantu ntashikagurika. Uyu mwana avuka yavutse ari gato cyane. N'umwana nabonaga kuvuka kwe harimo kurwanwa, ariko Imana irambwira ngo muri aka kanya rero nagira ngo nakire pastor. Haleluya. Nago nje kubwiriza, nje gushima Imana. Hagarara gutya. Reba imbere. Nje gushima Imana, sinje kubwiriza, ndagaruka nje kubwiriza, ariko mfite ishimwe nonaha riturutse ku ndiba y'umutima navuga ngo ninjye wa mugore ngarutse imbere y'Imana nzanywe no kwishimira. Uyu munsi uyu mukobwa mubona hano yujuje imyaka 3. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Shilo, joyeux anniversaire, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you Shilo, happy birthday to you. Haleluya. Ndumva ntafite amagambo menshi yo kuvuga, ariko anashimira Imana mbere na mbere kubw'icyo kintu. N'umwana nasengeye cyane cyane. Umuhamagaro iyo ugiye kuvuka kenshi ku bantu benshi naje gusanga hari umwana uvuka. Shilo rero yavukanye n'umuhamagaro w'iri torero w'iri yerekwa kugira ngo avuke nuko nako hari ikimana yashaka gukora. Iyi Imana ishaka kunyereka uyu muhamagaro kukura inyereka kuri uyu impurugero kuri Shilo. Rero ndashima Imana ko yavukanye nawo. Imana yo mwijuru ihabwa icyubahiro. Rero hari umuntu ushaka gushimira nkamuha, hari ibyo njya muha, imyenda ndamuha. Umumama umurera Clarisse rwatambuka hano nkagushimira. Mujya mubona mba ahantu ntashikagurika. Uyu mwana avuka yavutse ari gato cyane, gatoya yari munini mu nda, ariko agiye kuvuka nyorwaho ibiro bigiye. Nubwo amere y'akana gato k'200 ngahe, akantu kazavamo umuntu ra. Hanyuma ariko kakiriza. Umisi ya mbere yaramuhekaga nananirwa amaguru, agaheka kandi kugira ngo asinzire yaragendaga nkamucunga ko arambirwa. Hanyuma ntangiye umurimo w'Imana, nkajya ndeba ko yinuba, akambwa ntugire ikibazo ndahari, ntugire ikibazo ndahari. Kugeza iyi myaka 3 sindasiba umurimo w'Imana kubera we. Ubu yatangiye ishuri. Ni ibintu twacunze njyewe na papa we, dusanga aramukunda. Uyu mwana akunda uyu muntu mu buryo ntamenye uko mbabwira. Niyo twicaranye niwe yisangira, amwereka urukundo, ariko nkavuga urukundo suri ruri muri uyu mwana nuruva muri uyu.
abo tubana murabizi ntago mu by'ukuri ari ukumushimira ibyo mfite nzabimuha naramubwiye nanjye abana bawe nibajya muri segonderi nzakwishyurira abana bawe kuko nanjye yandereye nkabasha gukora icyo Imana ishaka nanjye nzamurerera afite abana babiri twahuye agitandukana n'umugabo we tumaranye imyaka igera muri 6 cyangwa 7 ariko igikorwa gikomeye cyo kurera uyu muntu abantu ni inshuti cyane ushatse kwitambika hagati yabo wahagwa niyo agiye mu rugo amara iminsi 5 yaza akamusuzanya agahinda kenshi kayigenge muri retraite naza nkabusanzwe ukabona nta gishya rwose rero namugeneye envelope kugira ngo yigurire icyo ashaka rero Imana iguha umugisha kandi komeza ariko ahagejeje n'ukuri Imana ishimwe kuko uyu munsi ayirwa ku ishuri ava ku ishuri nimugoroba kandi Imana imuha umugisha nawe Imana izamuha umugisha kubw'umurimo n'umurimo w'Imana ari gukora reka rero ndabona abana biteguye ngo bamuririmbire sinzi niba hari icyo papa wavuga ariko abana nibamara kumuririmbira ndasaba indirimbo ninjye wa wundi wahoraga imbere yawe reka noneho dukomera abana amashyi bisubirira mu myanya yabo. Abana mwese, iyi keke ni iyanyu abana mwese, keke ni iyanyu mwese, baraje barayibazanira.
oya shira umugumize hano. Indirimbo azi n'ibirori azi ni happy birthday to you. Ariko agakunda utuntu two mu mutwe yabonye akakorone kose kaba ari aka birthday to you. Rero bamuzanira ko mu mutwe agire birthday to you. Namuteganyirije impano, ikintu akunda ndakizi, afitemo muri we impano y'ububyeyi. Akunda umwana cyane. Akira gift. Akira gift. Akira. Murabona ko ahise buja, ubundi ntiyabujaga. Akunda umwana cyane, afite impano y'ububyeyi, afite umuhamagaro. Rero Imana ihabwa icyubahiro, niryo shimwe ryari ryanzanye hano. Ninjye wa mugore ngarutse imbere yawe nzanywe no kugushima. Ninjye wa wundi wahoraga imbere yawe nuzuye amarira ngarutse ngushima. Ninjye wa wundi wahoraga imbere yawe nuzuye amarira ngarutse ngushima. Wowe wankuye w'isoni wumvise gusenga kwanjye mu gihe gikwiriye wampaye icyo nasabye. Yesu arakora n'ukuri arakora n'ugutarasubizwa nuza kuko umutima. Yesu arakora atuye inyuma y'ibihe aruta itangiriro. Nubwo ibihe byahinduka we ntibimukoraho. Yesu arakora n'umukozi w'umuhanga. Yesu arakora ibyo ushaka byose, ibyo ushaka bimenywe nawe. Yesu arakora n'umukozi w'umuhanga. Yesu arakora ibyo ushaka byose, ibyo ushaka bimenywe nawe. Yesu arakora. Imana ikumugisha gini. Ari igikorwa cy'ubuhanuzi nshaka gukora, kuko nzi ko mu kanwa kanjye harimo imbaraga. Ndahamagara famiye ya Janvier baze hano bahanurire. Uyu mwana namukuye ku Mana, ngiye kubaha umwana mu izina rya Yesu. Abana ni beza kandi batangwa n'Imana. Ni umwanda uturuka ku Uwiteka muri Zaburi 127:3. Rero muzagira urubyaro, muzabyare hungu na kobwa. Reka mbashyikirize shi. Umuhanga Yesu arakora ibyo ushaka bimenywe nawe. Yesu arakora n'umukozi w'umuhanga. Yesu Izina rya Yesu. Iyi kumpure ndasenze ngo ubahe umwana mu gihe kitari icya kera. Hama natwe tuzagushime, twongere kugaruka imbere yawe tugushima. Yinda ibe mu mwana utazigera uvamo, utazabababaza, uzababera umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Mwakire kubyara hungu na kobwa, umugisha w'urubyaro uzabombeho imyaka yose yo kubaho kwawe. Imana ibahe umugisha.